reba ukuntu ibintu babipfuye muhamagaye abantu Amerika iraha ihagaze ubwana mukari yategetse urwana na Kongo nibagende bashyikirane kandi ntabwo babura kuyumvira bagiye gushyikirana M23 ntihagarariwe ibyo bivuze iki M23 iteka iravuga ngo ntabwo biriya ntabwo biyibindinga ngo ibyemezo bifatirwa hari ntibireba kuko iyo ntabwo iri party to the negotiations ntabwo rero kujya hariya kwa government ya Rwanda banduhungirehe kujyayo n'abantu muherekeje no guhura na uwo ministry ntabwo byakemura kiriya kibazo buye mbona nkubaje niba ubona Perezida Kagame na Perezida Tshisekedi simbaruzi ye simbaruzi bazavugana siki ntacyo bafite cyo kuvugana biriya bi negotiation bya Rwanda ni bifi kanu ntabwo byahagarika intambara erega iyo utahuje abarwana ngo banegosiye ibindi byose wabireka kwimuka ni kimwe mu bigora abantu benshi muri iki kinyejana ngaho ngo suriya mudasobwa flash disk cyangwa se ngo igitabo cy'ubucuruzi hakaba nabimuka bava mu rugo rumwe bajya mu rundi batikanya ibiyiko cyangwa se kumva ngo amaburo y'igitanda yabuze n'ibindi bitesha umutwe batari bake niba nawe byajyaga bikugora humura igisubizo cyabonetse Royal and Pro Limited. Iyi ni company izobereye mu kwimira ibikoresho by'abantu, byaba ibyo mu mabiro, ibyo mu bigo, ndetse n'iby'abantu ku giti cyabo. Wari uzi ko ushobora kutwereka inzu wari utuyemo, wowe ukigira mu mirimo yawe, wataho ukinjira mu yindi, kandi ibikoresho byawe byose twabishyize ku murongo. Wowe ukeneye kwimuka, tugane tugufashe, uce ukubiri na stress byajyaga bigutera. Ukeneye ibindi bisobanuro, waduhamagara kuri 0785 586 8220. Royal and Pro Limited to the professional. Mivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha murakoze cyane ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'izi imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diyabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life icyizere cy'ubuzima mbere na mbere kamana nsobanura ikibazo kivuga ngo intambara ziri mu isi ntabwo ari muri burasirazuba bwa Kongo gusa ariko intambara zubona ziri mu isi zizana impfu nyinshi n'ibyago bikomeye ziraturuka hehe ziraturuka mu mugambi wo kurimbura inyokomuntu ibyo mbivuze niho araba ntabwo babyumva neza ariko niko bimeze kubera iki kuko buriya roni ishyirwaho yari ifite ubushobozi buhagarika ifite ubushobozi nabwo guhagarika ahantu hose havutse amakimbirane uburyo bworoheje ariko bigenze bityo roni icyo yashyiriweho mu ibanga ntabwo cyabaho uko yashyiriweho kuzayobora isi mu icuraburindi iriya mishyikirano igomba kuba mu nyungu z'iyo ntambara ntabwo uba mu gukemura ikibazo cyayo mu nyungu z'iyo ntambara kugira ngo ugire ite iganishe ko ba nyir'ubwite bayishoyemo abantu igere ku cyo bashaka nk'ubu nahoze numva ikintu kimwe mu bari mu baravana abana mu gisirikare barabaretse bajya mu gisirikare none ngo n'abana bato barabakuramo abana ngo basubire mu miryango ni muri Kongo abana bagera muri bihumbi tekereza abo bana they are now unmanageable ntabwo bashobora kujya muri society ngo umuntu ashobore kuko n'abasirikare ntabwo bacyumva bafite imyitwarire bafite umuco bafashe kandi barabwiye basubire mu byaro bagiye nibagenda bariya nibo bazubakwaho indi mitwe mishya y'abamayimayi none ifite training ya gisirikare yuzuye ubwo rero ikibazo cya mbere
kizaba cyoroshye kuruta cyanyuma cyanyuma kizaba kibi cyane ubona kwereka je sideba nibi byo bavuga ngenda kwereka danje ibyo bintu bihari noneho abantu bamwe ba kubera intambara kubera ibyago abantu barapfusha abandi barahahamutse abandi bagize bate nubwo wabwira bari abantu gusubira mu buzima busanzwe ngo babeho urinde bafite ubusembwa cyo ni ikintu kiri social gukwira tukanye rero kuri kiriya kindi tugiye kuvuga kimishyirano rebo ukuntu ibintu babipfuye muhamagaye abantu Amerika iraha ihagaze ibwana mukari yategetse urwana kongo ni bagende bashyikirane kandi ntago babura kuyumvira bagiye gushyikirana M23 ntihagarariwe ibyo bivuze iki Don't you look at it from that angle you are in koko se na Amerika yahamagaye yahamagaje u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo bajye mu mishyirano none sitangazo ryavuye hehe wowe no bantu sha kwibuka gende umusaza Amerika ko Amerika y'ubwayo yasabye impande zihanganye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gutanga gahenge yarabasabye yego sibyo none ahubwo ibyo wowe waruzanye niko Félix Antoine Tshisekedi yarabivuze mu kiganiro yakoreye Belgique yasuye n'abanyamakuru biwabo yarabivuze avuga ngo Amerika niyo yamusabye niyo yamusabye ko gani niyo ngo ni u Rwanda rwinginga Amerika kugira ngo Amerika imubwirire Kongo ngo bajye mu biganiro bajye kuvugana mu biganiro ntabwo yigeze yavuga ngo turaje kuganira n'u Rwanda ngire ngo nicyo kintu wacucatse kuvuga nicyo ariko Amerika element uruhare rwa Amerika urarubona se Amerika ifite uruhare rukomeye cyane katwe ibyo yavuze ntabwo njye sinemereye ko ari kuri ariko kuki Amerika uko byagenda kose kuki yaficharize muri ibyo bintu igafisha ni ivundi bumvikane mu bagere bagira gahenge noneho kandi nabivuza gahenge agahenge kakaba hagati agahenge kabaye hagati yandi M23 na FARDC kuki se mushya no batinka batavuze bati noneho mwebwe banyira gahenge ni mugende mushikirane ariko kuri pano y'ibiganiro biri Rwanda ni nukureba ukuntu umutwe wa FDLR waranduka kuko niyo u Rwanda ruvuga ko ariwe nyirabayazana wihohoterwa ry'abaturage bari mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga ikinyarwanda noneho ni ukuvuga ngo yari yamishyirano ntayihuriye na M23 iramishyirano ugendanye nibiriho n'impamvu iramishyirano y'u Rwanda iriho nta wabona ko ntayihuriye na M23 ahubwo yaho yabifite ihuriye na M23 yaba ari ya Nairobi none se kuki bavuga gahenge hagati ya leta ya Kongo n'impande zihanganye impande zihanganye ni nyinshi ara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harimo za wazarendo nabo bararwana harimo byabo bitaba FPP urumva harimo mayimayi ariko IDF ikibazo nyamukuru cya Kongo FDL ni sa component igize icyo kibazo ariko ntabwo ikibazo cyonyine Kongo nk'igihugu gifite ibibazo bikomeye cyane by'abantu barimo bapfa dufite FRN I think yo mu Burundi no y'abanyarwanda ya FRN iba majyepfo yego ya Kongo yo mu kivu y'amajyepfo hari abasirikare benshi ubu ngo aho mvugira hangaha FDLR yatangiye kwimuka iva muri kivu y'amajyaruguru ijya muri kivu y'amajyepfo kandi niyo baganiraho none barimo barayihisha how do you convince me ngo ibintu byazagira umusaruro reka twemere ko bavuga kuri FDLR urende FDLR batangiye kwikonsiringa bayishyize mu birihisha irimo iramanuka ejo bavuze yuko hazamutse amatwi nka brigade z'ebyiri abari b'abasirikare ibihumbi bibiri ubundi brigade igizwe za brigade ntoya ni nkizo ibihumbi bibiri ishobora kuba brigade imwe ubu bigizwe na batalioni z'inkeshatu cyangwa ziramanutse ziragiye ngo barazibonye zigenda n'abageze ikarihe bageze n'ikarihe bikubitana n'abasirikare ngo bantunze ababaza rendo n'abarundi bariyo biranarasa babikaze mu ngone M23 ubwo se icyo ni igiki kuki bavuye mu majyaruguru bakamanuka ikisubizo umuntu wese ya speculating byatuma yibaza ati ibi biraterwa n'iki
That's it to say bazavuga bati nimuze murebe bashobora no kwemera ati twebwe we are opening up abanyarwanda baze bashakiye mu vetu wahiri sore baze bashaka iki bashaka FDLR yabo urabashakira hese aho bari mu units zabo harabari mu units zabo tashobora kugenda ngo uje kugenzura kuko nubwo bavuga ikinyarwanda bari mose n'ese abanye kongo bivuga ikinyarwanda ntibahari ingabo za kongo se ntibahari n'ese bazuka kamwe ture FDLR ariko wenda kubera intelligence network waba ufiteyo kubera igihe bari abantu za bariyo ba gihe bamazeyo wabuze FDLR base zizabo n'iki byose aho rero kugira ngo babone bo baragiye bazabwira ngo uzabashakira se hehe bazaba twese FDLR mwene mwishaka bo muzabona bo ni bo FDLR kuko basanzwe banahakana yuko ngo FDLR igizwe n'abasaza nta abantu baraho wende bazashaka abaturage baraho bafite ibintu FDLR twe tutuzi dufite ni mu batwari wanyarwanda ariko abandi bindi bahari hari harimo imikino utamenya nta bushake buhari ku rwego rwose ku nzego zose kucyaho giti se ubona M23 yakabaye itumirwa mwa biriya biganiro jyewe uko ntekereza ikibazo kiri muri Congo kijyanye na kiri muri Congo kishingiye ku mutekano mu cyuhari one uterwa nabitwaje intwaro bava mu mahanga akikije Congo bariyo two no ku kibazo cy'abanyekongo ubwabo nabo batumvikana leta yabo ubure icyo twavuga ngo reka basically imishikirano ibanze bihagati y'abanyekongo ubwabo wa Rwanda none kiza cya kibazo cyababa no kigirwemo kuko mu byo bavuga M23 ibyo irega Congo nuko icumbikiye ingabo z'abanyamahanga kandi zigaba ibitero mu gihugu cyo byaturutse cyangwa bigambiriye gutera ibi cyangwa se zigambiriye kuzana kaga so rero icyo gihe cyo ashaka kubivugira bino bintu ni uko kwereka uburyo bino bintu bimeze nk'iby'abasazi abantu bakajya mu kintu kandi bakajya kuvuga ibitari ngombwa kandi bagashaka kukwemeza ngo ibyo bagiye kuvuga ni ingirakamaro kandi iyo babireba ukareba ntabyo kandi nturi bihakanye nta n'ibitekerezo bari bugusabe bakajya muri ibyo bintu bakabyivurugutamo ntibigire icyo bizana so rero nkatekereza ngo nibyo bakaye bakora noneho cya kintu kikabaza kikirwa abanyekongo bwabo bamaze kumvikana n'abari abanyamahanga byakoroha kugira ngo ubakure hariya cyangwa se bigirwe umushinga hari uvuga ngo hari ikintu gishobora kuba cyakorwa kuri FDLR icyambere FDLR abari hariya hari ibyo bajya bavuga njya numva bakavuga ngo bari hariya bahagarariye impunzi ejino bashyira imbere z'abanyarwanda kandi abanyarwanda bahunze mu Rwanda bajya muri Congo bigeze kuba bari muri Congo bagera kuri miliyoni eshatu abo bantu bose baratashye ntacyo ubari mu mago yabo barakora ibintu byabo batandukanye n'impunzi nibwira yuko twari tuzi twebwe za mirongo itandatu na za mirongo itanu n'icyenda n'ikimese nk'uko bajya babyita zitashobora kugaruka mu gihugu bavuga yuko wenda igihugu cyuzuye nabazaga bashaka amahoro bagatotezwa bakongera bagatoroka nababaga bari mu gihugu nabo ubwabo bakagira ibibazo so ibyo rero ntabwo ariko bimeze muri aba ngaba tujye tuvugisha ibintu uko biri abanyarwanda bagiye baza bakaza bagasubira mu byabo abandi bagaca mu mahugurwa kandi koko nabagiye bisha abantu bafite n'urubanza n'icyaha kigaragara nabo barakiriwe bitandukanye impunzi za mirongo itanu n'icyenda ntabwo zigeze ziregwa yuko zisha abantu zagiye zahuze zimaze gutsemba abantu ahubwo zagiye ubwayo zaranyazwe ibyazo ibyo ni ibintu bitandukanye conditions na situations ntabwo ari zimwe noneho rero bagarutse abangaba noneho bakagirirwa neza kurusha uko bari abagirwa kuvuga rero ngo ziragaruka zitwaje umuheto kugira ngo zigaruke zica abantu ayimene zigaruke zirwana ibyo ntabwo ntabwo byumvikana bashobora kubyitwaza of course kuko impamvu babyitwaza irahari ni ukubera iki se ni uko ziriyanga zifite inyungu z'abandi zihagarariye ntabwo zihagarariye abanyarwanda ntabwo zihagarariye ubwoko bw'abahutu cyangwa bw'abatutsi cyangwa ubw'iki ntabwo zihagarariye leta ya Congo ziriya ni ingabo zihagarariye na sisiteme mpuzamahanga igamije kuzana umwiryane
n'isi yose no nakano karere kacu kabariwemo ibyo ngiye byo wabihakana ibisobanuro yatanga ntabwo byagorana kugira ngo abantu babyemere niyo mpamvu twe twibwira yuko rero bariya biriya bintu birimo biri ku isi by'intambara byo nakubwiraga kiriya gisirikare kiri hariya ntabwo kiri mu nyungu z'abanyarwanda cyangwa ubwoko bw'abahutu cyangwa abatutsi cyangwa abanyekongo cyangwa inyungu za Kongo nk'igihugu ahubwo gifite ba nyiracyo kiriya gisirikare buri cyitirwa umuryango urimwe cyangwa departement ya Illuminati yitwa The Club of Rome niko tubizi twe rero bagomba kubaho as a destabilizing factor muri region niyo mpamvu rero kuvuga ngo uzajya kubarwanya ubakure hariya ushobora kubarwanya kuko abahashya birashoboka ariko se bakwemerera niyo mpamvu M23 batayishaka bagerageza uko bagira uwo mukino ngo ukomeze ubaho bashobora kuba na FDL bashobora kuba batana n'ubu banayikunda nayo cyo bashaka n'ubu FDL hari intambara zikomeze haba abantu bapfa ibitambo biboneke by'abantu bapfa kuko biri mu nyungu gushira ko abantu kwisi biri mu nyungu zabo ngabo bakora ibyo reka dusoreze kuri ibi biganiro by'u Rwanda biri kuba hagati y'u Rwanda Republika ya Demokarasi ya Kongo na Angola ku bufatanye nyine cyangwa kubuhuza bwa Angola ibi biganiro urabona abaminisitiri b'abanyi n'amahanga nibo bari guhura urabona Perezida Kagame na Perezida Tshisekedi ku meza y'ibiganiro vuba cyangwa bo iriya nama ni ya kabiri buri ibaye hagati y'u Rwanda na Kongo iya mbere ku rwego rw'abaminisitiri b'abanyi n'amahanga yego ni ya kabiri iya mbere yabereye muri Tanzania Dar es Salaam no iya mbere yabereye i Rwanda nayo mu minsi mike yari ishize aha ariko hari iya ibanjirije yabereye muri Tanzania eh Zanzibar biriya iyo mbireba nkanareba ukuntu M23 iteka iravuga ngo ntabwo biriya ntabwo biyibindinga ngo ibyemezo bifatirwa hari ntibireba kuko iyo ntabwo iri party to the negotiations bon hari igihe basaba ngo bagire agatuze agahenge bahagarike imirwano igihe gito ariko ntabwo bajya babyubahiriza hirya no hino biriya ni ugufi biriya ntacyo bya icya mbere cyo u Rwanda niba rufite inyungu muri iriya mishyikirano ni ikibazo cya FDL kiri Kongo ntabwo biriya byagikemura FDL ifite ingabo zayo ziri mu ngabo z'igihugu Tshisekedi kubera zishyizemo azi impamvu ntabwo rero kujya hariya kwa government ya Rwanda banduhungire he kugerayo n'abantu muherekeje no guhura na uwo ministry Kayikwamba ntabwo byakemura kiriya kibazo buye FDL ifite impamvu iri hariya mu ngabo za Congo FDL iri hariya urabizi ko yagiye ifatanya na Loni cyane MONUSCO barafatanya na rugamba hariya bakoranye imirimo cyane cyane niyo gucukura zahabu barayifatanya maze kuko MONUSCO niko kazi yagiye ikora cyane nabyo bita ngo le tourisme sexuel bifatira utwana tw'imyaka 13 hariya muri iyo myaka bamaze hariya ikongo nta tegeko ribabuza kuba bakwenda abakobwa bo mu gihugu cya Congo imyaka bafite iyo yose nta tegeko ribabuza nibyo bakora bajyana kuri plage bakishimisha ubundi bagacukura minerals ndavuga MONUSCO kandi bivuga ko MONUSCO kuva yagiye hariya itegeko n'abafaransa kugeza ubu kuko abafaransa ntibategeka peacekeeping department muri UN New York bo we gese imba ndebe ikibazo cya Congo cyonyine ni ukureba Afurika yego nari nkubaje niba ubona Perezida Kagame na Perezida Tshisekedi ku meza gese imbaruzi bazavuga nasi iki ntacyo bafite cyo kuvugana kubera iki kandi iriya nama muri kijyana n'iriya ntambara iyo Joao Lourenço wa Angola bivuga avuga ko ibiri ari imbanziriza mushinga y'umushinga yashyikirije Perezida Kagame na Perezida Tshisekedi ugahera mu Kigali ni Kinshasa hanyuma abaminisitiri b'abanyi n'amahanga bari guhura mu biganiro biteguriza guhura kw'abakuru ba Perezida yego bazahure ariko simbabujije guhura ikibazo nuko Tshisekedi yavuze ngo ashaka kubonana na Kagame imbonankubone ngo amubwire ijambo rimwe ngo ni criminel you're a criminal akindi ajya avuga ko yavugana nawe so ibyimishyirano ya Kongo n'u Rwanda cyangwa ahandi simbyitaho ubona ntacyo bibaza ni ukwikinira
nokwikinira kuko urabona kandi se kandi wibuka ko kwitariki enye z'uko kwezi kwa munani bavuze batagahenge nubwo katubahirijwe ariko hari ntabwo imirwano yagumye kuri scale imwe nkiyo yahoze biriya bi negotiation bya Rwanda ni bififikano ntabwo byahagarika intambara nta nubwo byese mu gihata we ega yutahuje abarwanda ngo ba negotiate ibindi byose babireka kuko aka karere abayobozi ba karere byabonaniye simbona niba nta nubwo babyize mu bushake bugaragara ko ntabwo bumva ko ikibazo kibareba Congo ni member of the East African Community, Burundi, same, living in Bakurari. None say, Ushroku, they say, Icho African, whatever, East African Community, Shinsway, Nichi, Mubjukuri. Senuku is a tour of Javakare, Kusiki was a tour of Javakongo, who are Bafangisas, can never leave it. African Union, same, Yakuziki. Rekawana Barguane, Rekawashingare, Abashinga, Gushingareta. Byatekerejwe kuva kera no mu mitwe y'abari abarwana birahari niba bishyira mu bikorwa ejo bundi rero nta kintu kizaba hagarara imbere no no way ahubwo birakwiye ko hajya nibura habaho a beginning of organization ya Congo habayeho leta zigakora neza muri burasirazuba hirya no hino muri Congo bazabigiraho nabo batangira bareme ibihugu bizima bigenda neza ndi mu nyungu z'abaturage ubwo abaturage bikongo nuko tuva turabwa gutya ariko ntabwo muzi kongo kimeze nicyo ubona cyakemura ibi bibazo kwishingirizo za leta kaba federalism bo iyo ibyo biranatandukanye icyo byo ntabwo ari federalism federalism ni ukuvuga ko Kinshasa zagumye kuba yego central government n'abindi ni sovereignty yuba igihugu ntabwo ukiri province igihugu kigenga bitandukanye ntabwo ari federation Congo hashobora kuba confederation peut-être ariko simbamye ko leta republika ziri mu burasirazuba bwa Congo ntabwo bwasaba kuba confedere kuri Congo Kinshasa no way kuko nta Congo kizi the failed state ntabwo iriho nta leta iriho wajya gusaba confederation na leta itari hose ahubwo bashobora on the other side rather niba tuvuge ni urugero habaye republika muri Kivu Kivu nini ni muri hari South na North habe republika imwe cyangwa ebyiri bon Tanganyika ni province y'amajyaruguru ya cyahoze ari Katanga naho hashobora kuvuka indi bigakorana abantu bo mu burasirazuba bafite ikibahuza habutse ibyo bihugu byakorana nkuko biriya bihugu bya bitatu byo muri West Africa L'Alliance des États du Sahel. Mali, Burkina, Nigeria. Bari hamwe cyane cyane ntabwo bikiri alliance isanzwe nduba bashaka kugira ngo bagire bahuze byose ku buryo bashobora kubona leta imwe. Uzi ko hari kirabore houses za empires. Ni bamwe bariya bose bashobora kugira bafite byinshi bahuriye. Ikintu giteye impungenge ikigaragara si Congo iguma gutera abantu impungenge gusa. Kuva Libya yasenywa igasenywa na Western Nations in a coalition military and political. Biragaragara ko ibyo bintu byatangiriye muri Libya bigikomeza. Birototera za leta zose. Donc ku buryo abanyaburayi n'abanyamerika hari abavuga bati se on va recoloniser le continent. Kuvuga ati kurokoroniza ni ikibazo kuko byasaba ko dushyira ingufu nyinshi muri gestion y'ibyo bihugu tubikoronje bundi bushya parce que y'a des obligations umuntu aba afite obligation jegele z'ekonomi ahubwo bamaze kwiyemeza ko bagomba gukora ibishoboka kugira ngo bazarema leta z'ibisenzegeri muri Afurika leta zidakomeye zigajega ku buryo bazikoresha ibyo bashaka ibyo nyine ya reka dusoze merci beaucoup wakoze cyane reka dushimire Mzee Deoko ya Ntarugera twaganiraga cyane ku kibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ariko nk'uko mwabyumvise yagendaga anadushyiriramo amateka y'izindi politike mpuzamahanga ndetse n'imitegekere ya Afurika muri rusange turagushimiye cyane mwakoze cyane mwakoze namwe abari badukurikiye tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza asante kimwe mu bintu birimo kuvugwaho cyane ku isi muri iyi minsi ni izamuka ry'ibiciro by'ibikomoka kuri petrole igiciro cya essence na mazutu kizamutse nta kindi giciro kitazamuka kuva ku rusenda kugera ku mashini zikora izindi mashini ingaruka zabyo twese ziraturya
twese tuzi kurondereza amafaranga tukarondereza ibiribwa ariko ni gute tutarondereza ibicanwa nka essence na mazutu uretse gato uri umumotari utwara abagenzi muri bus cyangwa se ufite imodoka yawe ariko ntabwo uzi X caps ni ibinini bishyirwa muri reservoir ya moto cyangwa si modoka bigatuma inywa essence cyangwa se mazutu nye ikagira ingufu nyinshi kandi kagabanya ibyotsi yasohoraga kubera ko ibi binini bigabanya ingano ya dioxide de carbone muri essence cyangwa muri mazutu ibita birengere bidukikije by'umwihariko kuri moto ikinini kimwe gishyira muri reservoir mbere yo gushyiramo essence kikagabanya 22% kuri essence moto yawe yanywaga ni ibinini biri mu moko menshi kuva kubishyirwa mu tumuto duto kugera ku mashini za rutura zihinga n'izikora imihanda n'iziterura ibiremereye ni ibinini bikorwa n'ikigo cy'abanyamerika cyitwa MPG Extreme hamagara 07/788/3287/47 mu mujyi wa Kigali X Caps ziboneka mu bice bitandukanye by'umwihariko muri gare yo mu mujyi muri downtown ahaparika bisi zijya Nyabugogo na Kimisagara ni hafi ya marembo arebana na Chic ndetse no ku isoko rya Nyarugenge mu muryango aho zukoreramo Konka ubu nibwo buryo bwiza bwo kuzigama amafaranga icyarimwe urinda n'ikinyabiziga cyawe